Ishaka ko murwana n'icyaha gusa, naho ibindi Imana irahari. Nyiri mu nzira yo gukiranuka, nyiri mu nzira y'agakiza, unyitondere murwane n'icyaha, kuko niwo mwanzi mufite. Mumurwanye nk'uko murwanya undi mwanzi wese, mushyizeho imbaraga, aba ariko murwanya icyaha, kuko nta wundi mwanzi mufite. Ugira ibyago kikakwinjirana, ntukakibembereze, kibuze amahoro, ugisohore. No muri iyo situation Imana iba ihari. Zaburi nshya. Amazina yanjye nitwa Bayibaze Monique, ndi umukristo, nsengera hano. Nshimiye Imana cyane ku bw'uyu mwanya mwiza yongeye kumpa ngo mbashe guhagarara imbere yanyu mbabwira ijambo ryayo. Ntabwo ari ibintu biba byoroshye guhagarara imbere y'abantu nk'amwe, umuntu akababwira iby'Imana ivuze. Ntabwo biba byoroshye, biragoye, ariko ni n'umugisha ukomeye kugirirwa iki cyizere. Pawulo niko yavuze, yaravuze ngo: "Ndashimira Kirisito Yesu," ngo kuko Yesu ashimwe, ngo kuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa, yarangiza akangabira umurimo. Imana ishimwe, ntabwo ari abantu bose. Nshimiye Kirisito ko yangiriye icyizere akangabira umurimo mwiza, mwiza, mwiza wo kumukorera. Nizimbye mu magambo, reka dusome ijambo ry'Imana kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Nongeye gushimira Imana, ni ikintu najya nkunda kwibagirwa na hatoya kuko gituruka ahantu hakomeye. Ndashimira Imana ko yanyubakiye urugo. Hano hari umuntu washimaga ngo Imana yamuhaye urugo rwiza, nanjye ndashimira Imana ko yampaye urugo runyuze, rumpa amahoro. Ndashimira Imana. Satani yabanje kumbabaza, banza kuburaho abana, numva umunezero uragabanutse, ariko ndashimira Imana cyane ko yampaye n'abana, yampaye ibitsina byombi, yampaye imfura y'umukobwa, impa n'umuhungu. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro cyane cyane. Ndashimira Imana ko yampaye abana. Nkunda abana cyane. Abantu bajyaga bavuga ngo abantu bakunda abana ngo bakunda kubabura. Nabonye ntinze nkajya mvuga nti cyangwa ni uko nkunda abana, ariko ibyo ni byo abantu bishyiriraho. Reka dusome ijambo ry'Imana twihuse, dusanga mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, ni amagambo Imana yashyize ku mutima ngo tuganire. Maze kumenya ko tuzaganira ijambo ry'Imana, buriya hari igihe umuntu ategura ibye akaza kwigisha, hakaba n'igihe umuntu ababwira iri kumufasha nk'uko umushumba amaze kutubwira. Nanjye nashakishirije aho, ariko bigeze ejo nibwo Imana yampaye iri jambo ngo abe ari ryo mbaganiriza. Nari maze gusenga, ndavuga nti ko ndi gutegura ibyanjye nkumva ntibiza, nashaka n'iriri kumfasha nkumva ntibiza. Ndasenga, ndasenga, Imana impa iri jambo ngo abe ari ryo tuganiraho. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice ni icya kabiri, turasoma duhereye ku murongo wa mbere, wenda tugeze ku wa kane, ariko cyane uwa gatatu niwo nshaka ko tugendereraho, niwo turaganira. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya kabiri, umurongo wa kabiri, igice cya kabiri turasoma duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku wa kane. Aravuga ngo: "Nuko rero mwana wanjye Timoteyo," twahageze. "Nuko rero mwana wanjye Timoteyo, nuko rero mwana wanjye, ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu. Kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi, ubimenyeshe abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi. Ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro Nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye kuba umusirikare. Reka twongere dusome mu Baroma igice cya 6 umurongo, reka wenda nsome uwa 12 bitewe n'umwanya mfite, nari guhera hejuru ariko reka nsome uwa 12. Abaroma igice cya 6, reka dusome umurongo wa 12. Aravuga ngo noneho twahageze, noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo irarikira. Noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo igirite irarikira. Mwami Imana yacu, turacyari imbere yawe, si uko batansengeye, n'ubundi turi mu masengesho, ariko nanjye ndaguhendahenze muri aka kanya ngo ibyo wagambiriye kutugezaho byose ubitugezeho ku bw'ubuntu bwawe, ntihagire na kimwe umwanzi aturiganya. Icyo nongeye kurwanya n'imbaraga zose z'umwijima, imbaraga zirwanya ubutumwa bwiza reka zitsindwe, kugira ngo tubone umugisha wawe kandi imitima yacu yongere guhembukira imbere yawe. Umfashishe ubuntu bwawe n'imbabazi zawe mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yesu ashimwe. Tugiye kuganira ku magambo Imana yampaye ejo ngo tuganire. Nahaye umutwe uvuga ngo dukwiye kurwanya icyaha nk'umwanzi wacu kirimbuzi. Amen. Imana yarambwiye ngo dukwiriye kurwanya icyaha. Uko umuntu arwanya umwanzi we wamurimbura, niko dukwiriye kurwana n'iki? Niko dukwiriye kurwana n'iki? Uko turwanya umwanzi wese tubona watwivugana, watugirira nabi, Imana yambwiye ngo abe ariko turwana n'iki? Dusomye andi magambo Pawulo yandikiye Timoteyo, yandikiye Abaroma, yavuze ngo nuko rero ntimukimike ibyaha mu mibiri izagira ute ngo mwumvire ibyirarikira. Buriya kamere y'umuntu, uburyo umuntu ateye ntabwo agendana n'umwuka, birahabanye. Ariko Pawulo avuze ngo ntimukimike. Abavuze kwimika ni ikinyarwanda abantu benshi bahita bumva, ubundi hima umwami, sibyo? Sibyo? Niyo bavuze ngo kiriya kintu umuntu yarakimitse, baba bavuga ko kiramuyobora, agikomera yombi. Iyo kimubwiye ngo ca aha ngaha niho anyura, nicyo kigenga ubuzima bwe. Iyo kidahari ubuzima aba yumva buhagaze. Pawulo rero aravuga ngo ntimukimike namwe. Iri jambo ribanza kuza haciyemo igihe, nari ngiye gushyingura umukecuru wo muri famiye, mu gihe mbona abantu bari kurira dufite umubabaro. Yari umukecuru w'umwana mwiza cyane wakundaga kuza kundeba. Mu gihe turi kwibaza uburyo agiye atazongera kugaruka, mbona abantu bari kwihanagura amarira, mpita ngewe buriya kenshi Imana yigisha umuntu bitewe na kariyeri abamo, mpita numva ubwenge buhise bwihuta, numva umutima urambajije ngo none se aba bantu ikintu kiri kubariza nyamukuru ni iki? Nsubiza umutima nti nuko twabuze umukecuru wacu. Numva nanone birihuse ngo none se mu by'ukuri ikintu cyatumye habaho urupfu ni iki? Mpita nibuka yuko nta kindi kintu, urupfu ntirubabaza, ntirubabaza. Nibuka ko nta yindi ntandaro yazanye urupfu mu isi Ni iki? Icyaha ni kibi, dukwiye kugifata nk'umwanzi wacu uteye ubwoba, ntitukimike. Twasomye ijambo nanone Pawulo yandikiye Timoteyo, aramubwira ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro. Aravuga ngo nk'uko bikwiriye umusirikare wandi wa Kirisito kandi mwiza. Nibajije ku musirikare, icyo tuzi ko abacunga umutekano akenshi inzego zo hejuru tuzi ni igisirikare na polisi. Ariko impamvu habaho igisirikare, igisirikare kibereyeho kugira ngo kirinde ku mipaka, kirinde ahantu hose umwanzi ashobora kuba yamenera, sibyo? Polisi ya kenshi iba hagati mu gihugu ngo icunge umutekano w'aho hagati, abakosheje ibahane, abagize nabi ibagarure, n'ubwo buryo. Ariko abasirikare barinda umutekano w'igihugu, barinda ibyinjira byaza kurwanya igihugu. Ni nabo bahaguruka iyo hagize umwanzi utera igihugu. Siko bimeze? Siko bimeze? Imana yambwiye ngo impamvu twitwa abasirikare cyangwa se ingabo za Kirisito ni uko natwe dufite umwanzi uduhiga. Impamvu tuvuga ngo turi abasirikare, tujya tubiririmba, cyangwa tukavuga ngo turi ingabo za Kirisito, ni uko natwe hariho umwanzi uduhiga, hariho umwanzi uturwanya, hariho umwanzi ushaka kuturimbura. Imana yambwiye ngo uwo nta wundi, ni icyaha. Tuvuga Satani, ariko buriya Satani nta ruhare na rutoya afite ku mwana w'umuntu. Ntiyashobora kugufata, ntiyashobora kukurimbura, ntiyashobora kukwiba atabanjije kuguteza. Ndabeshye? Iyo tuvuze inkuru z'abakurambere Adamu na Eva, babanaga n'Imana neza rwose, ariko Satani akisihinga aho ngaho ashaka ahantu yamenera ngo abakureho umubano bafitanye n'Imana. Nta yindi nzira yanyuzemo, yanyuze mu ki? Hari indirimbo tujya turirimba ivuga ngo ibikangisho by'umwanzi ni nk'intare ziri, nitudatinzira, oya hoya ntaga umusaraba, umusaraba niwo bendera yacu twabakije, twemeye n'isoni zawo Nta hantu na hamwe Satani yakumenera. Imana yaremye umuntu mu buryo butangaje. Umuntu afite ubudahangarwa bukomeye yahawe n'Imana butuma Satani nta ruhare na rutoya gufiteho igihe utamukinguriye. Amen. Yesu ashimwe. Haleluya. Icyaha kirakomeye. Twavuze ukuntu Pawulo yavuze ngo nuko ntimukimike ibyaha. Hari igihe umuntu abaho akabaho mu buzima bwo kuba mu cyaha, akumva icyo cyaha natagikora ubuzima ntiburagenda, akabaho muri ubwo buzima, akaba afite nk'akazi kugira ngo abashe kunguka cyangwa kugira ngo agakomeze, bikamusabaho kubaho yarabaswe cyangwa se akandamizwa n'icyaha cyo kubeshya kugira ngo ubwo buzima bukomeze bugende. Ariko naje kubabwira ngo ntimukimike ibyaha. Icyaha ni umwanzi kirimbuzi gihora kirekereje ngo kirebe uburyo cyazika umuntu hasi igihenomu. uri mu rugo yigeze kunganiriza, ambwira uburyo ki ngo imvura yigeze kugwa, hari isoko ryegeranye n'Ikivu, ngo imvura ibaye nyinshi abantu batangira kwiruka ngo bajye kugama. Noneho abantu benshi, hari ubwato buri aho ngaho, biruka bari bwo bajya kugamamo bahunga imvura. Iryo soko ntiryari risakaye, ryahuriragamo abantu b'imihanda yose bakaza muri iryo soko guhaha. Noneho ngo imvura iguye, birukira mu bwato bwari aho hafi buhatsitse, babwinjiramo ngo bahunge imvura. Mu gihe bamaze kubwinjiramo, ngo bapakiye no hejuru, ubwato bugenda bwika ntibabimenya. Bwari burimo hagati, ngo buramanuka, baza kwireta uruva bwabazitse hasi ku musenyi. Naravuze nti icyaha ni kibi kuruta ubwo bwato. Uburyo Satani yoherezamo icyaha, kiza gake gakeya, ariko kikagenda kibyara n'ibindi bigenda bikuzika gake gake gake, ukazireta uruva ugeze ahantu nawe kuhikura bikugora. Niyo mpamvu nababwiye ngo ntimukabyimike. Icyaha ntukagihe amahoro, nikikwinjirana ntukakibembereze. Hari ibintu bikunda kubaho, ni gahunda nziza tugira, bakaza bagapfukamisha abantu hano bari kwatura, ni byiza. Noneho ukabona nk'umuntu niba umuteze amatwi ari kwihana, ukabona ameze nk'uri gutamporeza, nk'uri kurangiza umuhango, akihana rimwe, ukajya wumva ni n'ibyaha biteye ubwoba, ariko ukabona ari kubyihana nta gihunga na gitoya afite. Nasomye igitabo cy'umugenzi, kimbwira ukuntu ngo hari igihe umuntu ngo yihane ibyaha, ngo akamera nka kwa kundi umuntu aba afite akana. Ababyeyi murabyumva, akana kagashobora gukora kaka cyangwa kakinyaraho, ngo ariko ngo ukagafata ukagakubita, ukavuga ati to wagakobwa kabiwe k'akanyamwanda, ngo ariko ngo wamara kugakubita gutyo uhita wongera ukagaterura, ngo ukagakuyakuya, ngo ukakabembereza. Aravuga ngo hari abantu babana n'icyaha gutyo, akaza uyu munsi bababwira bati mwihane, Imana iri butange umugisha, akabikora kuko bavuze ngo mu kanya Imana igiye gusubiza iki abantu, ariko yasohoka hariya mu muryango akongera agafata ka gakobwa ke ati twigendere rata mwana wanjye. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo icyaha mukwiye kugifata nk'umwanzi wanyu kirimbuzi, kukibika ni nko kwizirikaho igisasu, ni nko kwizirika, ni igisasu ubutunzi wawe, isaha n'isaha kibasha kuguturikana. Iyo igisasu kigiye guturika ntabwo byihishira. Iyo gituritse uba wagitwikira, ariko iyo gituritse na rubanda bose bagira gute? Barabibona. Imana yambwiye ngo n'icyaha niko kimeze, uragitwikira, ariko iyo kigiye kukunaga hanze ntabwo cyihishira, cyo ntabwo kiguhisha. Umwanditsi w'imigani yaravuze ngo ibyaha bikoze isoni umudugudu, ariko gukiranuka kukawushyira hejuru. Hari igihe umuntu abaho mu buzima bushaririye, ni nako akenshi abantu twibwira, umuntu yabona ari mu bibazo biremereye, akenshi niko abantu duhita dutekereza, tukavuga ngo Imana ntayihari pe, ukavuga ati uyu muriro ndimo, aka kaga n'amakuba mpagazemo, Imana yaba iri kumwe nanjye ikabirebera. Ariko naje kubabwira ngo akaga n'amakuba umuntu aba arimo, yewe n'umunezero, ntaho bihuriye n'uko Imana yakuba kure. Imana ishobora kuba iri kumwe nawe mu kaga n'amakuba. Hari situation umuntu abamo ukajya wibaza ukavuga ngo ariko ibi bintu ninjiyemo by'agakiza, ukajya ureba icyerekezo cyabyo ukakibura, ukakibura, ukakibura. Hari umukobwa umwe wari inshuti yanjye, haza kuza umusore w'umupagani aramurambagiza ngo babane. Arangira aramubwira ati: "Ngenda umukristo, ntabwo nabana n'umupagani. Urwego ngezeho mu kwizera, naho wambeshya ngo urahindura usa usange mu itorero, ntabwo nakwemera wowe." Umusore aragenda. Haciyemo igihe aramutelefona, aramubwira ngo: "Sha," ngo, "nturebe ibyo bintu wijanditsemo by'agakiza," ngo, "ndaje nanjye tubijandamanemo," ngo, "ariko bizarangira unyemeye." Hari igihe wicara ukavuga ati: "Ariko ibi bintu nijanditsemo by'agakiza, byo kumva ngo nakiranuka, abandi dukorana bakinjiza bakira, ngo ngende kwera ndi gukiranuka." Hari igihe wicara ukavuga: "Ibi bintu nijanditsemo ngo ndi umukozi w'Imana, ibi bintu ndimo bifite iyihe vision?" Hari igihe ureba icyerekezo cy'ubuzima ukagishaka ukakibura. Ariko niyo ubuzima bugeze aho ngaho uri kuregereta ibintu winjiyemo, ntabwo bibuza Imana gukora, ntabwo iba iri kure yawe, iba iri aho hafi, ahubwo iba igira ngo urwane ukiranuke, izakugororere. Ugomba kuba umusirikare mwiza wa Kirisito. Ntabwo mu mubabaro Imana iguta, niko abantu dukunda kwibwira. Wabona ubuzima butari kugenda, wabona byakomeye, ukavuga ati: "Ubwo abantu bandetse n'Imana buriya ntayihari." Ariko ntabwo Imana ikora gutyo. Naho haba nta muntu n'uyu n'umwe uguha amahirwe y'ubuzima, hari igihe ubaho wanaganira n'abantu cyangwa wareba n'abantu muri sosiyete ukuntu bagufata, ukabona kabisa nta cyizere bagufitiye. Nawe ubwawe kandi wareba, wagisha umutima inama, ukabona ku bigaragara nta vision ntayo. Ariko naho ubuzima bwaba bukugejeje aho ngaho, Imana yambwiye ngo ukomeze ukiranuke. Ntabwo bibuza Imana kuza. Imana iriyaminiya. Ntabwo Imana ireba ku muntu abantu bari guha amahirwe ngo ibone kuza. Ngo ubundi abantu ukuntu duteye, ureba umuntu ukanyakanya, ukareba uwo bari guha amahirwe, ukavuga ati: "Kabisa uriya," ukamera nk'umuhanuzi Samweli ajya gusengera abahungu ba Isayi, ukavuga ati: "Uriya we byibuze hari agahengekerezo." Ariko hari igihe umuntu abaho mu buzima atabona umuntu umuha amahirwe. Ubu hari umuntu undi kubwira uri kunyumva, naho ubuzima bwaba bukugejeje ahantu nawe ubwawe utakiyiringiye, usigaje inzira yonyine yo gukora ibyaha, ariyo yonyine usigaranye, ihagarareho. Imana ntabwo ijya ikoza isoni umuntu wayiringiye. Ndi umugabo wo guhamya ibyo. Ntabwo Imana ijya ikoza isoni umuntu wayiringiye, ntabwo Imana ijya ikoza isoni umuntu wayitegereje. Uretse n'Imana, n'umuntu mugenzi wawe akubwira ati: "Mwari, ndakwizeye," akaza akubwira ati: "Ndakwizeye ko iki kintu uzakimfasha," byibuze wakwiyeranja ugakorera icyo cyizere uwo muntu yakugiriye. Imana ntabwo ijya ikoza isoni umuntu wayinambyeho, ntabwo ijya ikoza isoni umuntu wayihamije yarangiza akayitegereza, nubwo byaba binyura mu ishuheri ikomeye. Ntabwo akaga n'amakuba urimo, wa mubyeyi we, ntabwo bivuga yuko Imana idahari. Wewe ahubwo komeza ubane n'Imana gusa. Akaga kigukura ku Mana, abana kukunanira byigukura ku Mana, urushako kukugora byigukura ku Mana. Imana iri aho ku ruhande itegereje kureba ukuntu witwara muri iyo situation urimo. Hari igihe umuntu ahura n'akaga n'amakuba ukibaza niba Imana iri kukureba. Igihe kimwe nari ndi mu rugo, nari ntwite umwana wanjye wa kabiri, bigeze nko mu masaa 6:30, saa 7, numva mukuru wanjye dukurikiranye arampamagaye, arambwira, yahamagaye n'igihunga cyinshi, arampamagara ngo: "Monique we," Ngo Serije imodoka iramugonze, nari ifite inda iri nko mu mezi 8. Hari ibintu biba ukabura n'isengesho uhita ukora ako kanya, wowe ugakanura gusa. Arambwira ati: "Serije imodoka iramugonze." Serije ni akana ke k'imfura k'imyaka 7. Ubwo yahise akupa. Cyokoze ngerageza guhamagara umugabo we, ndamubaza, arambwira ati: "Nibyo, coaster iramukubise." Zino modoka ziba ziva ibyumba zafatiyeho ya agence ya Difera. Karambutse, kambuka katarebye, kambuka kiruka kwa kuntu ubwana bavuye ku ishuri bwirukanka saa 6. Shoferi wamugonze yaje kutura avuga ati: "Simbabeshye ngo nafashe feri, ngewe nashidutse namukubise, sinamenye igihe yinjiriye mu modoka yaje nk'agasiga." Ati: "Naparitse ngewe maze kumukubita, ndagenda njya kwa muganga kumureba." Ngezeyo babanza kutwangira ahantu bita muri soins, nta muntu upfa kwinjiramo. Nyuma cyokoza mukuru wanjye abwira umuganga, aravuga ati: "Ni murumuna wanjye dukurikirana rwose, mumurekaze yinjire." Barandika, ndinjira. Naragiye ndebye ukuntu uwo mwana yabaye, nanirwa guhagararwa. Nari nkuru ifite inda iri nko mu mezi 8, numva ntangiye gutitira. Baraza bamfata mu maboko, banjyana kunyicaza. Umutwe wabyimbye ungana gutya, utamenya isura ye. Bafite amapompo bari kumuvomamo amaraso, bayamena mu ndobo. Ndahagarara, ndatitira. Iyo bigeze aho ubura n'isengesho uvuga. Ubushize nigeze kubigisha ngo mujye mushaka Imana mu gihe mwumva mufite n'umutima wo kwizera kwihari. Ntangira gutengurwa aho nicaye. Mukuru wanjye ariko we akaba muri iryo joro bwari buke biba, yabanje kurota ngo ari kurya indimu zisharira, zisharira ku buryo buteye ubwoba. Izo nzozi zimaze zaje nka kabiri mu ijoro, zivuyeho ngo akajya abona uwo mwana wari muri cercueil yapfuye, ariko ubona yumutse, nta gikomere na gitoya afite. Ahera iryo joro asenga, bigeze nko mu rukerera agatotsi karamwiba, arakanguka. Nibwo saa 6 rero bamubwiye ko imodoka imugonze, ariko uwo mwana agifite amezi 6. Tukaba twarasenze, njye nari nkiri umukobwa. Umuhanuzi aravuga ati: "Serije mbonye akora impanuka ikomeye cyane y'imodoka, ariko azabaho." Ati: "Kuko Imana yavuze ko azayikorera namara kuba umusore." Twebwe rero tukumva ko izaba ari umusore mukuru ubasha gutanga ubuhamya. Ubwo ngewe ibyo byose nari nabyibagiwe, ariko nyina byabaye afite imbaraga, nkajya mvuga nti: "Buriya yahahamutse." N'abaganga bakajya bavuga ati: "Uyu mubyeyi ntimumutume kugura imiti kure, adatorongera yataye umutwe, ntabwo kuri ari ukwizera afite." Akajya avuga: "Imana yambwiye ko umwana wanjye Serije azakora impanuka kandi akabaho, yabimbwiye afite amezi 6." Nanjye nkajya mwegera ngakomakoma, akambwira ati: "Moni, wabuze kwizera nawe, nubwo umwana wacu ameze nabi ariko arabaho." Umuganga araza. Hari igihe umuntu agera muri situation, impamvu mbabwiye ibi, ndi kubabwira ngo no muri iyo situation ikomeye ntabwo Imana iba kure y'umuntu wese uyiringiye. Muzi ikintu kijyana umuntu kure y'Imana? Ni icyaha, nk'uko ndi kubabwira. Yarabivuze muri Yesaya 59 ngo abantu bari kwibaza aho iri, aravuga ngo: "Ugutwi kwanjye ntabwo kwapfuye." Imana irumva, bantu bima, ukuri Imana irumva. Yaravuze ngo: "Ugutwi kwanjye ntabwo kwapfuye, n'ukuboko kwanjye ntabwo ubu ngubu kusigaye kwarananiwe." Aravuga ngo: "Ahubwo ibyaha byanyu nibyo nzitizi, mubikureho mbereke." Umushumba amaze kutwigisha ngo uko yari kera, aravuga ngo: "Ahubwo ibyaha byanyu nibyo byantandukanyije namwe, bituma mbaba kure." Ndi kubabwira ngo no muri iyo situation uba ubona nta n'umuntu ukwegera, ubona uri wenyine. Satani ntakakubwire ngo uri wenyine, Imana iba iri aho hafi cyane, ahubwo itegereje kureba ukuntu uri kwitwara mwaho ngaho. Kandi ntabwo birangira gusa, iyo unesheje irakugororera. Ubwo umuganga araza, dusanga muri counseling room, asanga mukuru wanjye ari gusenga, ariko njye ubwo ndi kurira gusa, amarira ari gushoka. Aba aratubwiye ati: "Se," ati, "ni mwebwe mufite uriya mwana wakoze accident?" Tuti: "Ni twebwe." Aravuga ati: "Ariko nabonye muri abakristo musenga." Tuti ati: "Se hari ikintu Imana yigeze ibabwira kuri uyu mwana wanyu?" Mukuru wanjye ati: "Ni ukuri Imana yabivuzeho." Aravuga ati: "Rero," ati, "ntabwo abaganga tubereyeho guhahamura abantu, ariko umwana wanyu umutwe we wangiritse cyane, aya magufa yose yo mu gahanga yamenaguritse." Kugira ngo abeho ku bwacu ntabyo tubona, turakomeza tugerageze, ariko umwana wanyu ahandi urugingo rwavunitse washyiraho isimburangingo, ariko buriya mu mutwe iyo hangiritse ntabwo tuzi ikintu twakora. Numva noneho ndarambaraye. Turakomeza tubaho dusenga, ku buryo nanaharaye icyo gihe sinatashye, ariko no muri iyo situation ndi kumva hari umuntu ndi kubwira, no muri iyo situation isharira. Muzi ko hari n'igihe ugira n'ikibazo niba nicyo kiravugika wavuga ngo umwana yakoze accident. Hari n'igihe ugira ikibazo udashobora kubwira n'umuntu, ubona ari ukwijugunya hanze, ntikibaho se? No muri iyo situation Imana iba ihari. Wowe ikigusaba, umuririmbyi yaravuze ngo nubwo uwo mutwaro uremereye, Imana irakurinda, komeza ubane n'Imana gusa. Imana irakuri, Imana irakuri iminsi yose mu nzira uca. Oh, iraguhazama Imana yacu, Imana irakuri. Byageze nijoro ntariyumvisha ko uwo mukuru wanjye ari normal, kuko yaragendaga nkamwirukanka inyuma. Haba hari ikimikoro gihamagara, ntabwo umuganga asohoka ngo atume umurwayi aze kukureba. Wumva mikoro ivuze ngo umurwayi wa kana, umurwaza wa kanaka ari hehe? Ubwo ukagenda wiruka. Ni ahantu habi hateye ubwoba, ni igihugu kiri mu kindi. Imana izabarinde kujya hariya hantu, ku buryo ubu nabyaye akana kikanga buri kanya ako gahungu kanjye kubera ibyo bintu nabonye. Waba wicaye muri kuganira, ukumva mikoro iravuze umurwaza wa Irakiza Serije ari hehe? Ubwo nkahita mvuga nti bagiye kutubwira ko apfuye, nkaba ndahagaze. Mukuru wanjye akaba arirukanse, nkajya kurunguruka, akajya acira isintu ngo aracyari muzima. Nkavuga ati bariya byamucanze nawe, ku buryo ageze arambwira ati noneho wicare, dore nawe ufite ikibazo, uratwite, ngewe sindarinda kukugeraho, napfa ndahita nkohereza message nkubwire ngo arapfuye, ngaho icara. Iryo joro narakomeje ndaganya, ariko we nkabona arakomeye. Aravuga ati ntago Mana wabikora, wambwiye umwana akazakora impanuka ari uruhinja rw'amezi 6, bibaye afite imyaka 6 hafi 7, agomba kubaho nk'uko wabimbwiye. Ndabanza nkajya nganya, ariko we nkabona arakomeye. Bigeze nko mu masaha 9 arambwira ati umva, ibintu by'amaganya tubireke, reka dusenge. Ndavuga nti ntacyo, dusenge. No muri iyo situation Imana iba ihari. Turasenga, ngiye kumva numva arujujwe. Ndavuga nti mama Serije yasaze. Aravuga ati Imana irambwiye ngo Serije azabaho, ati Imana irambwiye ngo ntabwo arapfa, umwana wacu azabaho. Ambwira byose, ambwira nuko azashaka n'umugore azashaka uko asa. Ndavuga nti abaganga bari kutubwira ko umwana ari gupfa, uyu nawe, ariko nkanga kumuca intege nyine, nkajya nikiza ntamina kugira ngo, kuko numvaga pe, numvaga ibyo ari guhanura yabaye traumatisé. Nkavuga ni buriya ibyo ari kuvuga ni ukubera umubabaro wamurenze. Uzi kuba akana kawe k'imfura k'agahungu bari kugapompa bagakuramo amaraso yaretse mu mutwe n'ayamanutse mu nda, bavoma banaga mu bidobo, ariko umwana ariho. Abaza kunyegera baze, mfite agafoto kari muri ntuza muri bomboni, yamaze icyumweru muri coma. Haraza telefone ku musego, nayikuye muri sirasiye, nkajya ntegeza ngo bambwire ngo Serije arapfuye. Mbona ukwezi kurashize, mbona 2. Yaje kugarura ubwenge nko mu mezi hafi 2, nibwo nagiye kwa muganga kubera kari agashuti kanjye kandebye, mbona karaturitse kararira. Duhamagaye umuganga ati ko umwana ari kurira, aravuga ati buriya ubwenge buragarutse, arakwibutse, umwana ni muzima, yarakize. Ndi kubabwira ngo sinzi impamvu ibyo bije, Imana ishaka ko murwana n'icyaha gusa, naho ibindi Imana irahari. Mukristo yigeze kurwana na paruwani, ngo yari ari mu gikombe cyitwa mucisha bugufi, ngo bararwana. Umugenzi uravuga ngo mu ntambara zose yarwanye, niko havuga muzabisome, ngo nta ntambara yari ikomeye nk'iyo. Kuko uwo mwanditsi yaravuze ngo ntiwakwiyumvisha gutaka no kuniha mukristo yari afite muri icyo gihe ari kurwana na Paruwoni mu gikombe mucisha bugufi. Ngo bararwana. Impamvu mbabwiye ibi, ngo ariko mukristo, Yesu ashimwe, ngo yaje kubwirira ijambo Aparuwoni. Ngira ngo mbabwire ngo yaramubwiye ngo: "Itonde wa mwanzi wanjye we, wibuke yuko ndi mu nzira y'umwami." Yaramubwiye ngo nubwo mbona bikaze wenda kunyica, ariko attention, ntabwo ndava mu nzira, ndacyayirimo. Wowe ucunge, ninyivamo mfiteho uburenganzira, ariko nyiri mu nzira y'umwami, nyiri mu nzira yo gukiranuka, nyiri mu nzira y'agakiza, unyitondere. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo murwane n'icyaha, kuko niwo mwanzi mufite. Mumurwanye nk'uko murwanya undi mwanzi wese mushyizeho imbaraga, aba ariko murwanya icyaha, kuko nta wundi mwanzi mufite. Icyaha nicyo kibatandukanya n'Imana, mukabura ubutabazi. Ndumva twasenga. Nuko Imana yambwiye ngo uko murwanya umwanzi wese ukirwanaho ushyizeho imbaraga, ngo abe ariko munarwana n'icyaha, ntimukakimike. Nugira ibyago kikakwinjirana, ntukakibembereze, kibuze amahoro, ugisohore. Pawulo yaravuze ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ngo naho impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Kirisito Yesu. Uko urwana n'ikindi kintu cyose kikubuza amahoro, aba ari kurwana n'icyaha, kuko icyaha ni umwanzi ukomeye w'ikiremwamuntu, kuko icyaha nicyo gitandukanya umuntu n'Imana. Muhaguruke dusenge. Imana, komeza, urancishe, urancishe, haleluya, yo gukora Mwami wanjye, Mwami, kubaho nta ntagufite bintera ubwoba, haleluya, ndetse byabasha kugeza no mu rupfu vuba. Mwami wanjye, Mwami, kubaho nta gufite bintera ubwoba, maganya, ndetse byabasha kugeza no mu rupfu vuba. Ibyiza mbona ni kwizera Umwami, no guhora, haleluya, mu nzira ye. Oh, nawe rero, nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora, amesha no kwinjira vuba mu mahoro ye. Ubu urugendo ubu, haleluya, n'urwo kujya mw'ijuru, Umukiza, Umukiza, nanjye, oh, kandi umunsi nzangeze nzamuhimbaza n'ibyinshi, nzanezezwa nuko niwe. Icyo nkeneye cyo simpera ko, ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona umuntu. Haleluya, ndirimba oh kuzabona ingororano mw'ijuru sinzaba abanzi ba nta nicyo nzahawe mw'ijuru rya nzashima Imana haleluya, haleluya, oh haleluya. Nzarambura amaboko mpimbaze Umwami ye. Nzashima Imana. Mvuze. Impundu ni haleluya, haleluya. Oh, haleluya, nzarambura amaboko mpimbaze Umwami Yesu. Turagushimiye, Mwami Imana yacu. Yesaya yaranditse aravuga ngo nubwo Aburahamu atatuzi, aravuga ngo kandi na Isirayeli.